nukayiguha nawe mugabo nuko yakira ubundi ibintu mukabi kora neza cyane bikagenda neza n'abanyifite reka dufate ni bora video nk'eshatu zose bazumve Jewe je ryamana n'abantu barusha papa imyaka bakuru munabyumve mwabaskara mwenge mwena no narinze mvuga namazina abo bakobwa bafashwe muri ano mahano cyangwa se muri bino biganiro benshi muri bo nabo n'abantu bashaka gutwika nkuko babona abandi bagenzi be batwika abagiye bagira ezino case nabo twagiye tubamenya kubera iki yataba ngombwa ko ribu ishaka kuba yafatanye n'izindi hari izindi ONG runaka nzi neza ko zirimo abantu basobanutse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kandi n'undi ziri hafi y'urubyiruko n'abantu bakora ibintu nk'ibo kandi nzi neza ko zirimo abantu bashobora kuba barize n'itangazamakuru cyangwa se bafata n'abandi bantu bize itangazamakuru cyangwa se bakora muri za media high council harimo abantu basobanukiwe ibijyanye n'itangazamakuru cyangwa se bazi uko itangazamakuru wenda rikorwa bakegera ba bantu cyari cyane ko ndahamya neza ko nashidikanya ushobora gusanga muri bantu bitwa ko ari abanyamakuru bakoresheje bantu badafite n'ibyangombwa by'itangazamakuru Yes, twongeye kuba ikaze abakurikira Maisha Entertainment. Tubashishikariza gukomeza gukora subscribe natwe tugere muri 100,200 tugeze muri 60 na dushimira abakoze subscribe n'abandi namwe mudukurikira mukore subscribe tukomeze tuzamuke muduteze imbere iterambere ryacu namwe murigire mu ruhare nabo batera imbere ariko duteye imbere byabatwara iki ku mitima yanyu twongeye kwakira Muhire Johnson the promoter Muhire tuganira meze fresh jado akazuri kukumva akazuba ko kano kavuze ubundi gakurura imvura niko bajya bavuga cyane isama yatangiye ukavuga ngo imvura ehbwo bashobora mu kwa gatanu bashaka kuzasanga mu misimbire turi gukora ibiganiro irobavu kujya tujya kubikorera irobavu kuzuba ku mazi izuba rimeze nabi hano hari aka video maze iminsi mbona gatrendinga ngo ku mutipe ngo niwa ngo yaranyoye ngo amaraso ngo yarikomana si bari abatipe si prank baba bakina simbizi ntago najya kubitaho cyane cyangwa se ngo mbijyemo cyane ariko basaba gatwika icyumweru kimwe bagati noherari Noheri shobora gusanga wenda icyo kuvuga wenda yarakibuze nyine byarashize n'uyu nguye akomeruka ageze kuri ari yakuru niba yabonye ari yakuru bitarahiye cyangwa se atarahashumitse kwa kundi bajya bayivuga kuri zino mbuga n'uyu nguye ngo wanyweye ngamaraso ngo yatewe umva nk'uyu koko buriya nitwe twamutwaye nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'ubu bagiye kunywa amaraso ye nanjye narindi ibaze nk'icyo kintu ari giye mbarumva ari agatwiko kabano bana babashaka yewe ikintu no video cyo nabaje kwibuka ko naje kubona ko bino bintu benshi babikora cyangwa se bino bintu benshi baza kuvuga bino bintu bafite papasi runaka kandi dafite ikintu shingiyeho kubera ko ibi bintu yakoze binyibukije kera story hari story igeze kuza y'umukobwa wanacurujwe kunuza ku makasete menshi ngo yavuye kuzima harya narise narise baramwibuka kera bavuga ngo umukobwa ngo wagiye kuzima ngo akarya ngo ikinga imibiri ngo y'abantu ngo akanywa ngo n'amaraso ariya amafaranga urumva ngo satani ngo yaramubonye amaso ku maso ariko pranka zatangiye kera pranka ariko umenya araho yahereye sinzi ariko pasiteri umenya araho zahereye cha sinzu banza bishoboka kora ko bira bintu yarabivuze bikura imitima y'abantu eh abantu barumirwa
Aye naho abantu batangiye kujya bavuga ibijyanye na za Illuminati nibiki? Ni Illuminati ngo 666. Uwo mubare ngo ibiki? Eh. Ibitangira bizamuka mu madini bavuga babwiriza bavuga uburyo ngo ku munsi w'imeruka ngo azazenye no bitandukanye libwo batangiye kuvuga ngo abantu ngo azaza ngo ubwisungane ukivuza ngo abantu ngo bazibumbira mu makoperative. Eh. Yavuzwe cyane narabyumvaga. Nari umwana. Eh. Jani majya kwadufatanya batujyana gusenga ariko nyina ukabyumva ariko kibaza ibyo bintu kumva igihe kwibaza igihe bizazira eh nyina ukumva n'ubuhanuzi buteye ubwoba ukumva ngo uburyo ngo umwana ngo azanga nyina ngo umwana ngo azica nyina ibyo bintu n'ubundi ibyo byagiye biba urumva none birakuza uyu munsi umuntu ari gupfa hakaboneka undi muntu uvuga yuko ari mu bagize uruhare mu rupfu rwe. Se n'ubuhanuzi buri gusohora. Sinzi. Kubera ko bajya bavuga yuko ngo ku munsi imeruka nyine ngo cyangwa iminsi y'imeruka ngo bino bintu bishobora kuzabaho. Kandi nge ndabona nyine ibintu no mbona bimaze kufata urundi rwego. Aho umuntu ashobora kuza akishimagiza hejuru y'undi. Urumva? Kubera nyine aka koko ikintu kimwe. Ariko ibaze kuvuga ngo iki kiganiro nakibonye kuri channel ye naje guperereza cyangwa se naje kumenya ahantu giherereye hake inkuru zibiri ziri mu bapasteri zikomeje kugenda ziba scam cyane kuruta uko ziba reality nago ndimo kwamamaza no kugira ngo bino wenda bitaza wenda kubisa nkaho wenda abantu bagira ngo wenda ndi kubyamamaza ikiganiro cyo naje kukibona ahantu kiri cyangwa se naje kugikurikirana kimaze iminsi itatu cyose wakirebye nago nakirebye nago nabona umwanya wo kukireba bafite ibindi byo kureba uyu muntu ufite amazina yitwa ngo irahari Pascal niyo newsa niyo turatuna abantu bazi gukoresha bazi gukora ibintu by'ama graphic karakantu kari hejuru muri nuza muri mukuri YouTube kakantu kaba kari hejuru bakita ngo iki akai kawe bashira muri credit ugeze kuri YouTube kakaboro kaba kari hejuru kakantuza oh kamwe hejuru hejuru aha banze kaka brand niko yabizombira hari ngo Pascal ngo arayikandisha ya niko karimo cano nago nshaka kuyamamaza ago biri ngombwa ahubwo ikiganiro kiriho kimaze iminsi itatu reka nkumvishe kandi akaboro kose buriya nitwe twamutwaye nitwe twamutwaye twamutwaye twabipanze ndetse n'umubagiye kunywa amaraso ye nange narindi ezahuke we yizeye Imana n'amasengesho. Amaze kwizera Imana n'amasengesho biza gutuma twuzura uburakari twese kuba nanjye nari nkiri hagati muri bo. Hasembo ikintu cya mbere ndabanza kwisegura kuri mama Asia ndetse n'umuryango we ibi bintu kubishyira. Ibi bintu ku ruhande rumwe ntago tuzi ukuri kwabyo koko nibyo avuga ari ukuri kurundi ruhande hazamo ikintu cyo gutera imbabazi agaragaza yuko ibyo bintu shobora kuba byarabaye kubera ko ikintu kigaragaza ko yuko atera imbabazi nuko avuga yuko ngo na mama we umubyara niba ari mama w'umubyara niba ari mukecuru n'utevi ntago yigeze nyikurikira yose ngo mbyumve ariko bike muri ibyo nyine urebye kari akavideo ka mbere buriya wabumvishe buri kiganiro wenda uko kiba kimeze cyangwa se injyana yacyo none si nkawe mu nyurabwenge zawe urumva kuko ibyo bintu ngo nitwe twamujyanye sinzi igihari cyo ni kimwe kwako mu bitekerezo bitandukanye nda abantu bagenda bagarukaho cyangwa se bagiye bakomozaho basabye yuko umugabo agomba gufungwa cyangwa se agakurikiranwa kubera ko niba dufite ubuyobozi bukora neza kandi dufite ubuyobozi bugendera ku mategeko ntabwo numva ko bamufunga simbizi ariko bino bintu byo byose wenda abantu baza amategeko wenda baza kudufasha cyangwa se baza kutubwira niba bibaye ari ibintu bigize icyaha ariko se ubundi bino bintu nta wenda reka twimagine nk'umuntu aravuze ngo gupfa kwe
natwe twabigizemo uruhare ubitutekereza deja yapfuye ati urumva ntese umuntu avuze gutyo kandi bya ndi bajya bavuga ngo burya ngo akanwa kararema nyine ubwo karimye nyine bigomba kuba oya abapasteri hari ikintu biharaje muri iminsi ijya rero ni kimwe niba urwego twizera neza kandi tuze neza ko ruzi gukora iyo bwabaga rwakwicaza nk'uyu muntu sinzi niba bishoboka bakamuganiriza neza cyangwa se bakamenya ko ibi bintu kuko niba ari byo nyeka ko uyu mugabo ashobora kuba yabakoze icyaha cyangwa se yabadakoze icyaha hari indi tegeko rishobora kuba ryamwe oya uwo mugabo si umupasteri nawe ntago mbiza abapasteri hano kuri mu muhanda babaye benshi ntago kimenya ngo ujya kuvuga ngo ni ngo profete ngo nange umuntu zitwa profete Jason mu minsi iri imbere nawe turabona uri guhanura ibyo ntago neganya kubikora rwose ntago ari na abapasiteri icyo basigaye barigize ibindi bindi ejo nanjye bashaka kumbona ndi muntu uza ndi kubwiriza n'amadirede ukajya kuvuga umwaraje aro numvishe ejo bundi ngo njyewe ngo mvuye mu ijuru ngo Mariya ngo muba muvuga ngo nyina wa Yesu ngo njye twaribonaniye amaso ku maso gazatubwira n'ibindi ngo buri wese mu ijuru ngo inzu ye ngo yanditseho ngo n'amazina ye njye niviriyeyo ba Petero nabasuhuje ubwo azamera nkane ngo reke bya bintu bya bushari ngo nkwerekeza akayo ngo zakayo ngo nubarahari mukwereke ngo nkwereke Timoteyo ngo nubundiyo akazo nti mu ijuru muri mu kazi warakumvije ibyo sibyo nshaka kuvuga nyine mbashatse kugira ngo mbanze ngaragaze ibiri kuri imihanda tunabinyuraho wenda tubica hejuru ako ntago biratureba cyane ariko igihe hari cyo imu pasteli ndaza kumwicaza muganirize tuganire uze kumushaka noneho mfite ibibazo bitarenga nka bitanu cyangwa icumi nshaka kuganira nawe atuganirire twumve kandi ndamuzana mbaganirize ahubwo ikintu gihari cyo ni kimwe mumfashe mume ibyo mushobora kuzakenera kugira ngo nzamubaze nabyo nzabihereho mubaza kandi numva ashaka kuganira nawe dukeneye kumenya ukuri kuri icyo kintu kuko biratangaje kubona umuntu aza akigamba oya ngo njyewe ngo nitwe twabigizemo uruhare ngo n'amaraso mu barunywe turi gukora showbiz kandi muri iyi minsi naje gusanga buriya ikintu cyitwa itangazamakuru gishobora kuyobya abantu kandi koko abantu bakayoba itangazamakuru kuko kanukanye ndamutse mvuze ngo kano kanye subwo mvuga iki sinzi ikintu navuga wenda gishobora kubona kiririya ite cyangwa se cyashoboka urumva ariko naje kubona ko abantu iki umuntu babwiye nyine baki basigaye bacyakira oya itangazamakuru ikintu rihaye imbaraga abantu bahita bacyakira uko rya cyavuze kandi kuko ntago ariko kuri hari igihe niba ari n'ukuri ahubwo bigasaba wowe kugira ngo twakagize akadute ko gutekereza kabiri tukibaza ngo ese koko uyu muntu ibi navuga nibyo nawe ukajya gukora ubushakashatsi bwawe ukamenya ngo ibi batangaje ni ukuri cyangwa ni ikindi kintu kiri inyuma urumva ese uyu muntu ajya gutangaza ibi bintu yabuze ibindi nimero byo kuvuga kuko yavugaho byubaka ese uyu muntu afite aya mateka yubatse ikihe kiraro ni ikihe kiraro yakoze cyangwa se yateye ibiti bingahe runaka kugira ngo wenda bizaduhereze oxygen yo kugira ngo duhumeke neza reka twikomereze uyu munsi hari inkuru ivugwa ya yaka n'ibindi bitangazamakuru bikurikiranyweho kuvuga gukora ku nkuru zishishikariza abantu gukora ibikoza soni mu ruhame bituma bamwe baba bafungwa barafatwa kugira babibazwe cyangwa bahabwe na warning harimo no na yaka uyu munsi yaka ubona wowe nkawe nk'umunyamakuru ubona kuba yafatwa akaba yafungwa bihagije reka mbanze nsome ku gihe ku itariki 9 z'ukwa gatanu yavuga ngo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abantu batandatu bakurikiranyweho icyaha cyo gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye n'imikoreshereze y'ibitsina hakoreshejwe mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa icyaha cyo gukora ibiterasoni mu ruhame n'icyaha cyo gutukana mu ruhame aba bantu bataye muri yombi ku itariki 16
Mata Gicurasi uyu mwaka abafunzwe harimo barimo Mukamana Francine w'imyaka 20 akaba akoresha Shene YouTube yitwa nka Fanny TV 500 se iradukunda Timostories uzwi nka T-Brace w'imyaka 27 akagira Shene yitwa Kigali Magazine hafunzwe kandi Gasore Pacific uzwi nka Yakamwana w'imyaka 38 wa Senatasha w'imyaka 22 w'Imana Jeannette uzwi nka Gaje imyaka 20 ndetse na Mugwaneza Christian w'imyaka 23 akaba afata n'amashusho anyuzwa kuri Shene ya YouTube aba bose bakurikiranyweho ibyaha bakoze mu bihe bitandukanye aho bakora ibiganiro kuri Shene za YouTube zitandukanye zirimo Kigali Magazine umurava YouTube channel sawa saba show na irya Kabagari TV reka ngarukira iri tangazo twaribonye ndetse urwego rw'ubugenzacyaha rwa RIB narwo rwaje kubitangaza ku rukuta rwabo rwa X cyangwa se rwa Twitter bavuga yuko aba bose bamaze gutabwa muri bisi bagaragaza na station ya police yaho bafungiwe ariko icyo nshaka kuvuga kano kanya ntago ari ukugaragaza yuko aba bantu cyangwa se aba bataye muri yombi batabajije ukuri ahubwo nuko bakoze akazi kabo koko nkuko bakagomba kugakora bakoze ibyo basabwa gukora yego ariko nshaka kugira ngo mu magambo nza kuvuga ntiyagira abantu nyenda baza kumfata n'ubyo cyangwa se ntiyagira abantu wenda baza kunyuva mu bundi buryo ahubwo ndi mu rwego kugira ngo ngire ibyo mvuga ariko nanisegura cyangwa se nsabira imbabazi bamwe muri bari abantu ndaza gufata urugero rw'itwa Yakamwana Yakamwana uyu munsi cyangwa se akakanya numwe mu basore cyangwa se numwe mu bajende bamaze gukora ibiganiro byinshi kuri rwa YouTube ndetse akaba yaraje no gukinishwa filme bitewe nuko bazi neza ko attention cyangwa se ibyamaze kugaragara mu byose bishobora kuba byaribwa bitewe nuko afite umubare w'abantu benshi nyine bareba ibiganiro bye yego yakanumwe mu bantu batasi ibyo kuvuga yuko ibyakora cyangwa se ibyo ashobora kuba akora kuri zino mbuga zitandukanye bimwe muri byo abayishyuwe ikindi cya kabiri bimwe muri byo aba yabanje guhabwa inzoga ikindi akagaragaza yuko bimwe muri byo akora biya byabanjwe no gupangwa ibi ndabivuga nk'umuntu ubizi neza harya wowe nago uramukoreshaho nubwo naba namukoresheje nanjye nago navuga ko natamukoresheje ariko mu byo nabugejeje kumukoresha nta byari biteye isoni cyangwa se wenda bigize icyaha byari birimo yego nanjye nago ndishyashya nanjye nakora icyaha ariko nirinda gukora icyaha nyibona yakantu umwe mu ba entertainer cyangwa se nimwe mu bantu bashimisha abantu bitewenda n'amagambo avuga cyangwa se ibikorwa bye byaba bigize icyaha ariko benshi nago bamufata nyine nk'aho yakoze icyaha bagira ngo ni kwa kuri ko nyine yikorera blagues entertainment ego si rimwe si kabiri twagiye twumva ko yakayagiye akorera amakosa ahantu hatandukanye nko kurwana nko kuba yakubise umuntu icupa ibyo byose ni ibyaha cyangwa se namabi yagiye akorera ahantu ariko icyo nshaka kuvuga kano kanya jyaka koko niba yarakoze icyo cyaha uyu munsi nejo bone numvise yuko bamwe muri bano bantu bataye muri yombi cyangwa se bafashwe dosiye zabo zamaze kunozwa cyangwa se zaramaze gukorwa zarohejwe mu bigenza cyaha yakawe rwose bizagenda bite nse yakasari kumwe nabo ngabo nyine bafatanye RIB yatangaje yuko babiri muri bo ba dosiye zabo zahise zoherezwa mu bigenza cyaha ariko avuga ko nabandi dosiye zabo zirimo kugira ute zirimo gutunga cyangwa zirimo gukorwa hari itangazo cyangwa se hari ibaruwa nabonye uwitwa Sadate
Sadate yandikiye Libo. Sadate we munyakazi. Yandikiye Libo ikubiyemo bimwe mu bintu nanye nshobora kuba wenda nakwifashisha cyangwa se wenda nagenderaho kugira ngo nyine bano dusobanure cyangwa se turebere hamwe ibyayaka cyangwa se bari abantu bari kumwe nabo. Yanditse agira ngo ndaza kugira amagambo yena ngende nkuramo yena nyasimbuze mandi kubera ko nangi ibaruwa n'inshobora kuba nayandika ariko nkagira ibyo nashyira mu byose nago nahitera ukwiri ngo byose mbishyiremo. Yanditse avuga ngo ariko niba mujya muvuga ko mufata umwanya wo kugira inama abantu nkaba wenda aho ngiye nashyiramo nkayaka nawe wenda nabara wenda bafashwe ubwo tu mentioninga yaka wenda nabara bafashwe nabandi nkabo bananirana mukabafunga kuki umugabo nka namusimuzamo izina wenda yaka n'urugero ndimo gutanga izina nka yaka navanamo amagambo ndi kubona hano hasi. Mutafata umwanya wo kumugira inama yo gusubiza ibitari hano no magambo no nayakuramo hano wenda nge navuga ngo wenda yo gusubiza wenda ibitari ku murongo neza urumva wenda yananirana wenda akaba aribwo wenda hakwiyambaza wenda amategeko cyangwa se bakamuhana mu buryo umwe cyangwa ubundi urumva mukamufunga nekeza ko igihe yazihabwa byaba ari ishema kubazimuhaye no kuri we ubwe kubera umutekano we reka bene mbisimbuzemo siniba yarahindutse ndetse nakoreshe iki ikeko hayire ibaruwa hari byinshi rajya nasimbuzamo ariko muri make ibyo yashatse kuvuga nanjye nagenda wenda mbishingira mvuga ngo niba koko hari abantu wenda bafungwa cyangwa se bagirwa inama ibi wenda baba bakoze kamaze nitaye umuntu gatoya alo nanjye navuga ngo ese koko kuki bano bantu wenda muta bagira inama nabwo navuga ko batamugirira inama birashoboka cyane nkeka ko atari n'ishuri imwe cyangwa ebyiri ibyo byose yakanaga ari ubwambere afashwe ntaga ari ubwambere afunzwe kandi abaritse gato alo nari ndavuga ngo ese kuki wenda mutamugirira inama nkuko nzi neza ko mwazimugiriye ese ku buryo wahora ugira inama umuntu rimwe kabiri gatatu jado rero ikintu nyine kirumvikana kandi koko kiragoye zineza ko uko wagirwa inama nkawe wowe atari ko yakabamugira inama kuko yaka n'umuntu nyine abantu bamaze gufata yuko ameze nk'umusazi reka mbivuga gutyo kuri imihanda kubera ko n'umuntu ushobora kuba akora ibintu wenda bita navuga ngo wenda bidahesheje ishema wenda ibintu bimwe cyangwa ibindi isomo biri gutanga muri sosiyete bidafite isomo wenda bitanga ariko kuvuga ngo entertainment ariko ugasanga byibuze nubwo ari entertaining abantu bari kwigiramo iki niba none harimo arasenya sosiyete yego bamureka komeza bikore oya nanone ari ikintu cyabaho ni kimwe hari igihe kigeze kugera biba ngombwa ko urwego narwo rw'ubugenzacyaha rutangaza yuko abantu wenda babana wenda n'ubumuga runaka batazongera gukoreshwa ibiganiro ari naho witwa busikete baje gukumira abantu bamukoresha ibiganiro byarabaye ego ahubwo se kuki atabaho wenda gukumira yakavuga ati yakanazonye gukora ibiganiro ubwo biraza gusaba rero ko dukonfirima ko afite ubumuga sinzi njya numva bavuga ngo niba ngo yigeze ngo no gusara ngo ajya hehe ngo afite ibipapuro by'indera arabifite simbize nabyo ndabona buramvuga ikintu nge nabonye urumva ariko se
koko abaye ari umuntu babona ko wateza ibyago cyangwa se wajye kandi koko niba ahora akora ibyaha cyangwa atavuga umuntu n'ubundi nazonye gukora ibiganiro niba afite ibipapuro by'indera nawe arabyemera ko yavuriweyo bashobora kumukumira mu rwego rwo kugira ngo niba koko ibyo arimo arakora ntacyo bifasha sosiyete reka tumuhagarike kuguma kumukoresha ariko kumufunga nta somo ari bukuremo kuko si ubwa mbere yego icyo nese nibaza rero niki uyu muntu koko niba nzi neza ko urwego rw'ubugenza cyane abo nyine nzi neza ko n'urwego rukora neza kandi rugendera ku mategeko kandi neza ko nabona abantu bamugira inama pe sha na nako batagize nzi neza ko bamugira inama itari rimwe cyangwa zitari nebyiri ariko ahubwo ko nzi neza ko nawe nabari abantu bakorana nabo babageraho kugira ngo ribije kugufa ariko rero nago mpamya neza ko bari abantu wenda bano bantu wenda bandi bandi bo bagendeye muri zino kese nyeka ko bamwe muri bo bashaka kubenda bamaze igihe gito wenda babikora cyangwa se bakaba baraburiwe bako babaje kuvuga bwa mbere murangira tsiyeri yabaje kuvuga biriho no kuvuga ngo niba baje bakavuga ngo sheni nini ibintu irimo irakora yego turayisaba kubihagarika baraburiwe barababurira noneho nawe uyifunguye uyu munsi cano yawe ntago bizavuga ngo wengo nago bakuburiye kandi warabonye abo baburiye ugiye gukora ibintu nkabyo nk'ibyo bakoraga kandi koko nabo rega nzi neza ko nabo bazi neza ko ibyo bintu bakoze nabo babigize icyaha ariko ku ruhande rumwe barashaka views kandi murangira akabivuga ati views zizatuma mugira mute izo views zanyu zizabakora nose nta bantu bakora ibintu byiza babona views barahari kuki tari byo se bakabaye ariko ni nkabino twatangira kuri ra mugabo eh afite channel nira nuzo n'ibihumbi 5000 bya sub ibaze ku kano kanje ibiganiro bimaze kurebwa n'ibihumbi bitari munsi ya 20 kubera izo views kubera ibyo biganiro n'ibino yakoze bitangiye kuba kasa mutwereka mbyite gutyo urumva ko bari gushakishiza views mu bintu runaka biri negative ariko biri negative nabwo bibashyira mu mazi abira nabwo byabashyira mu kimu bigize icyaha ejo ugasanga atangiye kurogereta avuga ngo iyo mbimenya kandi ntagaruko atabizi arabizi ko ibintu arimo arakora bigize icyaha nibyo twavuga kuri ba mu pasteli nawe mu minsi yashize ntago nshaka kumugarukaho cyane nawe avuga ngo ngo azagera gute ariko uyu munsi rero ntago ari kuvuga noneho sinzi niyo nijya kuvuga niba byaramushiranye numbaze ariko se jado reka natwe wenda tuvuge tutisise kuko natwe wenda ntago navuga ngo turishyashya natwe ntago turishyashya reka mu byo wenda dukora cyane ko murya ari byo dukora nyine nawe ukavuga ati ibintu wenda nabikoze mu buryo bumwe cyangwa ubundi banamamagaye nana kwitaba cyangwa se nkavuga ati nabikoze muri ubu buryo ariko muci inkoni izamba ntago bizongera ariko se niba baguhannye rimwe cyangwa se bakakubwira ngo nuzongere ukongera ugasubiramo icyaha bakongera bakakwihanangiriza kabiri gatatu uragira abagukorera iki ushaka abagukorera iki nicyo rero nuko gufunga nicyo cyane icyo kibazo ikintu gihari none naye ndibaza ngo ese kano kanya yakabibaye ngombwa ko wenda ndabizi neza ko iyi dosiye imaze kugeza mu bushinjacyaha cyangwa se abagenza cyaha biya ngombwa ko ukenera umwavoka kugira ngo aze kukuburanira guhagarare mu mategeko azi ubu koko yakayabona abaye n'umwavoka w'ibihumbi 20 iyo yayabona kugira ngo yishyure umwavoka n'ubwo umwavoka atishyurwa ayo mafaranga byagorana kuko nyese yakayakwiburanira se yakano kwiburanira ra none se ubu ikibazo gihari ni iki uyu mujene cyangwa se uyu mugabo w'imyaka 38 nimumufunga mbese birasigura iki se ku muntu ajya bivuga gusigura ni ikirundi babyo birasobanura iki biraza kugenda bite nyuma yabyo harakurikiraho iki kuko n'ubundi dusanga tuzi neza ko ari umuntu uraho ese bashyi badohoye bakavuga ati oke ntago tugiye kugufunga ariko ntuzongere gukora ibiganiro ibyo ni umwanzuro umwe mwiza wenda waba ukozwe
kandi bino wenda turi kuvuganira ni ibitekerezo byacu n'ibitekerezo byacu ahubwo nzireza kubwo bo bakwicara nka team ahubwo kandi nzireza ko bitagorana dega ninzoga nkwa ntaga ari uzigurira urumva bakicira ubwo bagashaka umwanzuro uhamye ngo kino cyaha cye kandi nzireza ko ntago byabafati isaha zitarenze 3 pe cyangwa se mo kimwe reka mvugire kuri bari abandi bari muri zino cases za zira video tuzi neza ko ribu cyangwa se buno bugenza cyaha cyangwa se n'izindi company cyangwa se ni nabandi bafite mu nshingano ibijyanye na bino birego bajya bagira igihe runaka wenda tuzi neza ko police yigira ishyitwa ngo niba ni police week washaka kuba wakwegera abaturage urabizi ko byabayeho nk'inyamirambo bamagana ibijyanye n'inkongi bereka abantu ati mu gihe gazi ishobora kubifashwe gutya wakirinda gutya wakirinda gutya ushaka kubashaka umwenda icye wayizimya gutya kubera ko hagaragaye ko hazi inkongi kagasanga zihitanye ubuzima bw'abantu kubera iki yataba ngombwa ko ribu ishobora kuba yafatanye n'izindi hari izindi ONG runaka zineza ko zirimo abantu basobanutse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi kandi n'undi ziri hafi y'urubyiruko n'abantu bari ibintu nkibo kandi zireza ko zirimo abantu ushaka ko barize n'itangaza makuru cyangwa se bafata nabandi bantu bize itangaza makuru cyangwa se bakora muri za media high council arimo abantu basobanuka ibijyanye n'itangaza makuru cyangwa se bazi ukitangaza makuru wenda rikorwa bakegera ba bantu cyari cyane ko ndahamya neza ko nashidikanya ushobora gusanga muri bantu bitwa ko ari abanyamakuru bakoresheje bantu badafite n'ibyangombwa by'itangaza makuru ari ba bantu bumva ko yuko gufungura cano kuri YouTube ari uko ufite email uyigiramo nyine cene ko bifungura ushaka kamera ugatera ikiganiro nawe ugasanga ni umuntu cyambere cyo utaza mahame ingenego y'itangaza makuru utararyize utarahuguwe ndetse utazi nuko naho biva na iki bakumva ko yafata mikoro nyina akavuga nyina kumva ko byakunze kuki mutahuza imbaraga n'izo nzego zindi ahubwo zikamanuka zikajya muri ba bantu zikabahana zikaba nabaganiriza ushobora no kusanga byaranabaye zikaba nubwo zikabakebura ahubwo haza kuba irindi kosa ukababwira ati sirimwe cyase kabitwara ababwiye mwanga kutwumva uyu munsi turabakorera iki kuryo none n'ubwabo nabo bakwakunda kera wajyaga ukora nk'ikosa ku ishuri bagakwandikisha urwandiko avuga ati urwandiko rwa mbere nguru urwa kabiri nguru urwa gatatu nguru urwa kane bagataho gushyira mu bihano kandi nige bakubwira ngo ngaho nawe ihane nago baguha warning kabiri gatatu nguru ni iki batakoze babaguhanye kandi nyeka ko bibaho nyina ari umuntu nyina ukora ikosa nyine namenye ko ari ikosa ariko akabicumuriramo ikiri kintu nshingiraho niki cyangwa se navuga aba bakobwa bafashwe muri ano mahano cyangwa se muri bino biganiro benshi muri bo nabo n'abantu bashaka gutwika nkuko babona abandi bagenzi be batwika abagiye bagira izino case nabo twagiye tubamenya umukobwa akaba ari ahazi neza ko niba nakaza afite nibaze neza ko afite umuntu wayo hari abakobwa bagira umuntu cyane akavuga ati njyewe bamaze kumbwira ko ndi mwiza neye neza nubwo nakaze mfite ariko nshobora kuzicara ngakora ikiganiro mvuga ku ibintu n'ibi bakazaha amafaranga ndaza gusaba kugira ngo ushyiremo zimwe muri video hano nibura nagiye mfatiraho nk'urugero abantu baze kumva cyane nawe ukagenda ukora akazi mugafashanya hagati yanyu mufashanya na hano na cyayitangira ahiri birimo neza refresh bigenda neza ingi bakahita ubwoko bwa position 1 kuri doggy style ibi nawe niko bigenda ibintu bigenda bimera neza cyane nukayiguha nawe mugabo nuko yakira ubundi ibintu mukabi kora neza cyane bikagenda neza reka dufate nibura video nk'eshatu zose bazumve jewe jewe ryamana n'abantu barusha papa imyaka bakuru munabyumve mwabasukara mwe noro narinze mvuga n'amazina mwe mwicara mu bizimana we ramwe muradutoneka rega nawe urasatuye nubwo wabibaranda gifite pe ese mbe gifite cyanda ufite uwo mwenge yakuri gukanda hehe uri gukanda hehe aka mukore kuri stable
Rugukanda. Ubaraja some homokai. Do. I don't want Davifus. Damn me, which is. Gao. Umunsi wigeze kwakira abagabo benshi rimwe ku munsi n'umunsi wabarakira abagabo bangahe batandatu batandatu shumi ariko nari nshyushya hano I Kigali moto yantwaraga yamvanaga mu rugo ikongera ikanangara nkabwira umumotari peti yangu parika hari igihe nsohokera hano niwe uri bunjyane none se nk'ubujado mbwiza ukuri wowe kuzumvisha urumva bo ari bo cyangwa ahubwo baba bakoreshejwe bano nubwo ngo baba bameze ni kwa kundi bakubwi washonje wati kugira rero ubone ikintu cyo kurya birasaba kukora gutya yego kariko akakeneye iki kandi mu byukuri umuntu ushonje nta kintu atakora nange rwose nange mva bise nicwe njera kandi ngomba kuza kwicara hano kuri kamera umuntu umeze neza niba ngomba kwerekana ibibero byanje urumva ntago nakwicwa n'inzara ngomba kwerekana ibibero byanje ukaza kumereza iyo 10 cyangwa iyo veni nkari cyura ubwo rero niba kandi undi sanswe mbyerekanira ubuntu ndaho ndi muri mutubari runaka mu bigaragara abantu babakoresha nibo batuma bagwa mu cyaha nibyo kubera ko nubundi abo bose tubamenye uko baje ku ma YouTube ibyo bakora byose baba bitegetswe n'abagomba kujya ute kubakoresha ibyo biganiro babwira ngo ugomba kuza wambaye gutyo ugomba kuza urakoza gukora ibi uravuga ibi uravuga ibi muraza gukora ibi nyese ubwo yaka ninde wo kuba atagira gute wenda kuba atabona abakobwa arimo kumushumuza wo reka mbyite ko kumushumuriza abakobwa abo reka utabakora biriya nyine nawe ni umuntu rero umukobwa araza kwikata yavuga ngo ngiye ngo iki ngo urabona ngo ngiye ngo mfite ngo nyashi ngo iki niba koko tuzi neza ko umugabo wese abagomba kugera yagirira ari cyari cyane ko n'umuntu mudahuje iki igitsina ni gute utamura rukira cyangwa se ni gute atagukurura aragufata ino cyambwa ngo koraho wumve urinde wo kubutakoraho nk'umuntu nka yakanoneho wasomye no kukana waguriwe inzoga samutamize n'ibiganira kora arimo kunywa n'amafege nabyo twarabibonye nabyo birahari ari subwo hari nibyo njambona bamugaramisha hasi nkureka ngo nkwereke tugende urumva jado urambwiza ukuri yuko ngo urinde yaka bari kumukoraho bira bintu wowe ubwe bitamutera wenda no nibindi byumviro by'abagabo reka mbivuge gutyo mu mvugo nziza nk'umuntu nkayaka urinde wo kuba umukobwa nkuriya mudahuje igitsina asha kuza akakwicaraho akagira ijya gukoraho hari nabo nagiye mbona basomana nawe oya hari n'ukuntu aba yabihoreye ahubwo bo bakamukurura bira bintu nyine bya nibavuga nyine ngo ni bamukore ibintu byishimisha mubiri ahubwo gusanga ngo ari bo bamukoreraho nk'icyaha urumva ugasanga nawe kwa guta controle bwo kubutona ko kundi baba mu nshe na mayoga atangiye gukora ibyo yumva nyine bya nyine n'ibyumviro bya nyine ari kwiyumvamo ugasanga ibyo bintu nibyo bigize icyaha uyu munsi ashaka kubagira nicyo azize icyo nsaba wenda nasoza cyangwa sengana ku musozo bayobozi beza rwose muci inkoni zamba cyangwa se murebere mwenda mu maso wenda murebere wenda murebere wenda mukira mbyite ngukira murebere mu muhwe mu mboni za kibyeyi murebere mu muhwe murebe ese koko yaka yakorerwa iki kugira ngo ibi bintu nazabisuremo cyangwa se ibintu binabicikeho kubera ko kuba yafungwa ndumva bitaba ari cyo byakemura cyangwa se atari ibyo wenda muti w'ikibazo barebe bari abakobwa bakoreshwa biriya bintu bamenye n'ubuzima background zabo ese bo babayeho gute bavukiye hehe batunzwe n'iki
kwa kuba bose ushobora gusanga nakazi bagira oya benshi ntakazi baba bafite rega wayumva akagomba kuryama ejo nuzaza muhamagara kugira ngo mwezi kiganira mwezi ryo 10 nago waba ufite akazi rega nguze uze kuvuga bira bintu urumva uko nti wabona numwanya umuntu aricara kuri kamera ikarisiri hanze urumva ari kuza avuga ati ngiye nayo nambara muzima busanzwe urumva araza avuga uburyo yagize ute ibintu ashaka kuvuga ngo ni byinshi ubwo umuntu koko mu mitekereze no ugiye kumufunga ni wabugiye no kumwangiza mundi buryo cyangwa ubundi ya leta no umubyeyi nabo barabyumva baragira icyo babikoraho ke rero mu mbonizanye cyangwa se mu busabe bwanjye murebere mu maso y'imuhwe murebe icyo mwakorera abo bantu mu buryo bwiza cyangwa se ubushaka kwenda butunganye cyari cyane kwenda dufite nda nibigo wenda bihari wenda ngorura muco cyangwa se byatuma bari abantu bajyanwa wenda bakaganirizwa n'abaterapiste barahari kuko bamwe muri bo bafite nibibazo wenda byihungabana bitewe wenda nibyo bagiye bakora ujye ubona benshi hano kuri zino mbuga basinzi niba ari byo hari gahunda ihari yuko buri murenge ugomba kugira umuterapiste sinzi niba kuko umwana yicaraga akaganirizwa bakamuganiriza ari igihe usanga ari ibibazo biri mentale yego ari ikintu waganiriza umuntu wamara kumuganiriza akumva ko ko adakwiye nk'umukobwa nk'umwari adakwiye kujya imbere akamera ngo avuge bira bintu yego cyane cyane ko nibyo murangira akunda kuvuga neza agira ati zino video mushobora kuba musakaza ejo ukutazi igeno ryawe rizaba rikubiye ejo bayikweretse uri muri nuza runaka muri revo runaka muri revo yo hehe ubaye uri nk'umuyobozi wazisobanura iki cyangwa se ku mwana wawe wazavuga iki cyari cyane ko bino bintu nago bijya bigirute bisaza nago bijya bisaza nyamuneka rungana ku musozo mwihangane murebe icyo mwakora gikwiye nk'ubuyobozi niba ari abagomba guhanwa mu buryo bumwe murebe igihano ishobora kuba wenda kibakwiriye cyangwa se wenda cyabanogera ariko nanone munarebe cyane cyane kuri zino mbuga nkoranyambaga zindi harimo n'abandi bameze nk'aba cyane bakeneye kuganirizwa aho nahoze mvuga ngo RIB yafatanye n'undi rwego runaka urugo rwo rukamanuka rukaganiriza abantu bose bakabahumbira hamwe nk'uko ejo bundi byabayeho bezi ko ejo bundi nuza yakoze yahamagaje bamwe mu bantu bashaka kuvuga batandukanye bakora ibiganiro ku ma YouTube irabaganiriza ndetse babagira ngo banaganire barebere hamwe ukuntu nyine bagabanya bino bibazo cyangwa se bino nakwita ko bisigaye biteza ikibazo ku mbuga nkoranyambaga byaranduka cyangwa se byakemuka nibyo nshaka kuvuga nta bindi by the way nashimira n'umufana w'ikipere uyu munsi wamaye akajezi so Rayon Sports ko yakaguhaye urayifana sha Rayon Sports Rayon Sports ariko ni ikipe nziza kuvuga kuko bagwaye akajezi oya njewe nari nsanzwe ndi umufana wa Rayon Sports ariko nabijyamo cyane akarambwira ati kuri umufana ukaba utagira jezi bimeze bite ndamubwira se wowe ko umazemo igihe kujya utangurira jezi kujya nanjye none nanjye mbijyemo neza numve ko ndi umufana numve ko nanjye ndi umufana nanjye mbikuye ku mutima aravuga ati ceceka ikibazo cyawe icyo cyakemutse yagira ngo uriya aka jezi keza ka Rayon Sports ubu nanjye kujya nkatamo umunsi umwe mushimira uyu munsi uri umureye Chris yarakoze cyane Imana izamuha umugisha ubu nanjye nabaye umureye umwuga none w'umufana wanyawe wanyawe umunyege kujya bona nshyuha ite nshyuha mvuga ariyo nubwo ushakira na vuvuzera aya vuvuzera ntabwo nashobora kuyivuza zazanye vugira no iyo mfite yonyine irahagije reka dusoze nakoze cyane reka turabakunda cyane